Ibihe byiza ku mwese mwese wakurikira gahunda za BTN TV muri amasaha ya saa sita. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu ishuri riherereye mu murenge wa Muyira ni mu karere ka Nyanza haravugwa umunyeshuri w'imyaka 13 bavuka bikekwa ko ngo yabyaye umwana akamujugunya mu musarani. Naho mu karere ka Kayonza umuyobozi yagiye gukiza abashakanye barwanaga, umugabo ahita asohokana umuhoro haramutema. Anzi Rwanda, polisi yo muri leta ya Kano mu gihugu cya Nigeria yataye muri yombi umugabo w'imyaka 26 werutse kugaragara ku mbuga nkoranyambaga yambaye icyapa cyanditse ko ari kwigurisha kubera ubukene. Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda. Ayo makuru yacu kandi mukamushobora kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na YouTube na BTN TV Rwanda. Makuru yacu reka tuhere ku kuba ku mugoroba kuri uyu wa gatatu ku itariki 27 ukwakira uyu mwaka aho Rwanda rwakiriye doze 398 z'urukingo rwa COVID-19 rwo mu bwoko bwa Pfizer. Izi nkingo zatanzwe n'igihugu cy'u Bufaransa binyuze muri gahunda ya COVAX igamije kugeza inkingo kuri bose. Minisitiri w'ubuzima Dr. Daniel Ngamije niwe wakiriye izi nkingo ku ruhande rw'u Rwanda mu gihe u Bufaransa ubwari buhagarariwe na ambasaderi wabwo mu Rwanda Antoine Anfre. Izi nkingo z'u Bufaransa zije zikurikira izindi zingana na doze 100,000 icyo gihugu cyahaye u Rwanda muri Gicurasi uyu mwaka ubwo Perezida Emmanuel Macron yagiraga uruzinduko rwe rwa mbere hano mu Rwanda. Abanyarwanda basaga miliyoni 3 zirenga yamaze guhabwa doze ya mbere y'urukingo rwa COVID-19 mu gihe abasaga miliyoni 1 irengaho abantu 900 bamaze guhabwa doze ebyiri. U Rwanda rukomeje gushyiraho imbaraga nyinshi mu bikorwa byo gukingira COVID-19 ku buryo nibura uyu mwaka uzarangira hakingiwe 30% by'abaturarwanda. Mu gihe umwaka utaha byitezwe ko hazaba hakingiwe nibura 60%. Makuru yacu reka tuyakomereze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza aho mu ishuri riherereye mu murenge wa Muyira ni mu karere ka Nyanza havugwa umunyeshuri bikekwa ko ngo yabyayeho umwana akamujugunya mu musarani. Byabaye ku itariki 26 muri rimwe mu ishuri ryisumbuye riherereye mu murenge wa Muyira. Umakuru yatanzwe n'ubuyobozi bw'ishuri nuko umwana w'imyaka 13 y'amavuko bikekwa ko ngo yabyaye umwana akamujugunya mu musarani. Amakuru kandi akaba yemejwe n'umuyobozi w'umurenge wa Muyira Muza Alphonse wagize ati ribuhi gukora iperereza ku munyeshuri waje kwiga mu mwaka wa mbere habyarira umwana mu musarani ngo atabizi gusa inzego z'ubuyobozi zamukuyemo yapfuye. Gitifu Muhoza yakomeje avuga ko ku makuru bahawe iyo ndango yari ifite amezi 7 uyu muyobozi akangurira abana kwifata kugira ngo ejo habo hazabe heza. Yagize ati birababaje kubaho umwana nk'uwo utarageza imyaka y'ubukure yakwishura mu busambanyi ubuzima bwe bukangirika. Bakwiye kwifata kugeza igihe bazashingira ingo zabo bagatungaho umuryango wabo bakabaho neza. Kugeza kuri ubu ngubu amakuru akabavuga ko uwo mwana wabyaye yajyanywe kwitabwaho n'abaganga ku bitaro bikuru bya Nyanza. Ivuga ko yaje kwiga i Nyanza aturutse mu mujyi wa Kigali igakekwa ko ngo yasambanyijwe hanaterwa inda n'umuturanyi wabo i Kigali ufite imyaka 33 y'amavuko. Kugeza kuri ubu ngubu nayo makuru ahari kuri uwo mwana. Reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba aho nyuma y'inkongi ikomeye yatwitse sitasiyo ya SP mu karere ka Rwamagana ku munsi w'ejo ku mugoroba ndetse n'amazu ya Avega agashya. Guverineri w'intara y'Iburasirazuba yihanganishije abafite ibyabo byangirikiye muri iyo nkongi y'umuriro ndetse n'abari kwitabwaho kwa muganga bakomeretse. Manirankunda Jean Paul harakomeza n'inkuru irambuye. Iyi ni inkongi y'umuriro yahuriwe n'abaturage batari bake mu karere ka Rwamagana kuri sitasiyo ya ESP aho igice cya gaze cyafashwe n'inkongi y'umuriro bigatuma habaho no gushya kw'ibice byegeranye. Bamwe mu babonye ibingibi biba dore uko babisobanura. Okay, gaze nyine ku modoka, ni imodoka irimo gupakira hariya
birangije nyine umupira ugira ikibazo barimo kuyifungura gaze nameneka menetse kandi afegerere rifite ibintu barimo gutwika bihura n'ibishashi bya gaze byari birimo gutembera mu kibuga bitame makinga nyine fire nyine muri ruraka urumva ko nago twe mu kigo nago dushaka kugiramo ikintu gishobora gutera siriko yo kwa kumuriro nago bishoboka urumva ko cyateye kibatsi cy'umuriro n'ibintu byaturutse muri Afrika umubaya nago wacitse umba ufunguye nyine kufungura uvaho nyine palaxida gaze urumva ko itigomba kumeneka ngiye mukubira tugiye kumva twumva ikintu cyaturutse mu kirere tubona cyakumurukira tubona ni station igushya urumva already sinabwo twamenye ko nahantu bihageze tugiye twirukanka ngiye nirukanse nyimbaza gutabara imodoka ye ko parikingi y'amahanga ndeba n'umukiriya wanjye mbaza kureba ko nawe acumbitsemo hano tubanza gukuramo ibintu byose byari afite njyana imodoka hanze mu kujya kureba rero gusanga nahafashwe station ya esperimira kandi hano hafashwe dushikura ubutabazi bw'ibanze dufata za kinyamoto za hano hose mu kigo turazikoresha zirashira birangana nta kintu bitanze ubwo ubona rero n'amasare n'amagaze yabo byose bihiye gusa ibikoresho by'inama byose bakoreshaga ko n'inama ejo yari igikomeje n'ubundi byose biriyemo ahangaha bihiriyemo ugerageje n'ibiki bya bihiriyemo urumva barimo barahugura aba executive ko tugari bose hari system bashaka ko barimo babahuguramo sinyizi ngira ariko Rwamagana yo nyine yari kuzarangira ejo amahugura bakora bataha nyine bataha saa kumi n'imwe zuzuye bari batashye ariko computers nyine babahugura zose zikirimo hano ibintu byaduturikanye umuriro uzamuka uzamuka nyine usatira hano aho ntuye aje kubibona nyine umuriro waka ibintu bikomeye abantu bose bahurura birukanka abantu bataye n'aba n'impinja mu nzu birukanka bahunga rwose ubu ngubu ndumva mumbabariye narekera ayo magambo ndumva nta umuvugizi wa polisi mu ntara y'iburasirazuba Fande Hamdun yavuze ko polisi ubwayo yakoze ibishoboka byose kugira ngo ino nkongi idafata n'ibindi bice bigize ino sitasiyo mu gihe cya saa kumi n'ebyiri hafi n'igice nibwo twamenye amakuru yuko hari impanuka y'inkongi y'umuriro iwaye kuri sitasiyo ya esipe Rwamagana ubwo polisi yahise itabara dufatanya n'izindi nzego tugerageza kuzimya hari harimo harashya tugerageza kuzimya umuriro byose umuriro ni umuriro umuriro wakaga iyo umuriro waka biba bigaragara nyine ko uri gutwika icyo twarwanye nacyo twarwanye no kuzimya ntago twagiye kureba ngo umuriro umeze ute usiye ko twashyiraga imbaraga mu kugira ngo tuwuzimye utagira ibintu wakwangiza ubu kugeza ubu twa umuriro wazimye hari hasigaye ahantu hatoya polisi irimo irazimya igikurikiye ni ugufatanya n'inzego zibishinzwe hagakorwa iperereza tukamenya n'iki cyateye inkongi y'umuriro nk'ibisanzwe polisi n'izindi zego zishinzwe umutekano iyo hari ikibazo kibaye cyangwa amakuba runaka abaye tuba turwana no kugira ngo turebe ko twaramira ubuzima bw'abantu polisi rero ifatanyije n'izindi nzego twagerageje gukumira abaturage bigire hirya noneho ishami rishinzwe kuzimya inkongi z'umuriro rikora akazi karyo ryisanzuye kugira ngo ribashe kuzimya uriya muriro guverineri w'intara y'iburasirazuba Bwanaga Sana yihanganishije abahuye n'iki kibazo anongeraho ko hakomeje gukorwa igishoboka kugira ngo inkongi itaba yafata n'ibindi bice dore ko ubwo twakoraga ino nkuru inkongi yari itarabasha kuzima mu bice byose bigize ino sitasiyo ndetse no muri Avega nk'uko mubibona nibwo inkongi y'umuriro yatangiriye hano ku bigega bya gaze irakomeza haboneka ubutabazi cyokora kuko ubona vuba bwa polisi Rwanda batangira kuzimya tunashimira ko rwose habaye ubutabazi bwa vuba vuba batabaye buka kuko bashoboye kose kugira ngo uzimye umuriro cyokora kuko aho bigega biri haturanye na ikigo cya Vega bitewe n'ukuntu umuriro wa gaze ubuteye waje gufata iki kigo cya Vega igice kimwe kirashya na n'ubu barimo kuzimya ariko birasa naho umuriro rwose bawuzimije n'ubwo harimo ibyangiritse icyo navuga none ahangaha gusa ni ukwihanganisha
kibo cya afite ukibo cya Vega ndetse n'umunyemari ufite ubucuruzi hano kuri hano kuri hatangira inkongi y'umuriro ku kugibyega bya gaz ibyashuye ibyangiritse cyokora nanavuga yuko ibyinshi byashoboye kurokoka kubera ko fire cyangwa se buzimya moto bya police byatabaye kwimbaraga zishoboka zose kugira ngo uyu muriro zimwe. Igice cya Vega cyahiye harimo sare yakorerwagamo inama, ibiro by'ubuyobozi bwa Vega, yewe n'izindi nyubako zari zegeranye naho sare yakoreraga mu ruhande rwo haruguru rwegeranye naho station ya Riri, aho ino gaze yatumye habaho impanuka ku bantu bagera muri bane ubwo twakoraga ino nkuru, akaba aribo bari mu bitaro bya Rwamagana. BTN TV mu karere ka Rwamagana, Narimana Nankunda Jean Paul. Ya papa ko. Kamisha. Skwane bagiye kukubaza. Nyuma yaho umuguriye ukora gutegura indyo yuzuye ko nta kintu ugeze umbwira. Wabonye nta kigenda se? Se nawe wigiza nka. Buse niwe nako umuryango washari ikintu cyahindutse. Ndakibona pe abana barasa neza. Nibakirwaragurika bafite ubuzima bwiza pe. Ariga se nibyo gusa. Wese no zugunurwa guhondobera wagira ngo ariwe natsetse. Babyeyi, indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu tukayitaho dufata amafunguro dufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. Twahereye ku byiciro byibasirwa cyane, kuvuga abafite imyaka yigiye imbere, bakuze, abafite indwara babana nazo z'akarande, ndetse ababyeyi batwite n'icyiciro gikunda kwibasirwa na virus ya COVID-19, ndetse ari n'abakora imirimo ituma bahura n'ubu burwayi cyane, nibo bagomba guherwaho buri gihe uko inkingo ziba nyinshi, tugaha n'abandi bose aho urukingo rwemewe kuba rwatangwa bakarubona. Ibyishimo byawe biterwa naho wasohokeye. Rwanda Hotel tugufitiye ibyumba byiza bifite igikoni cyihariye, uruganiriro ubumeze nk'uwibereye iwawe. Restaurant yacu nigaruka wiyongeze. Ngwino ni ibanga ryacu rihuruza amahanga. Inkoko, ifirobwa ako kanya, igiti, coffee shop, ibyumba by'inama, aho gukorera ubukwe. Tunagukorera kandi outside catering. Nta mayobera hari kuko ni muri Gatsibo Rugarama, ni ku muhanda neza neza. Wanaduhamagara kuri 0785 75 77 0 cyangwa ukatwandikira ugakoresha reservation. Ashu ya saa sita, reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye. Mu mujyi wa Kigali hazwi nko kwa Rubangura, umucuruzi ucuruza udupfukamunwa ngo yarwanye n'umugabo waruje kugura udupfukamunwa aho bapfuye ko ngo yari amaze kwigera dutatu agenda adusubizamo kandi ngo bitemewe. Yarekera
Ugiye iraza kugaruka mu makuru yacu yo ku mugoroba. Hareka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba, ni mu karere ka Kayonza, aho umugabo w'imyaka 21 ho mu karere ka Kayonza mu murenge wa Mwiringo yatawe muri yombi n'inzego z'umutekano nyuma y'uko arwanye n'umugore w'imyaka 19 ushinzwe umutekano mu mudugudu, yajya kubakiza kamute mu kuboko agakomereka mu buryo ngo bukomeye. Ibi byabaye ku wa kabiri mu mudugudu wa Gahiza mu kagari ka Bigera mu murenge wa Mwiri mu karere ka Kayonza. Umuyobozi w'umurenge wa Mwiri nkunze Rwanda John akaba yaratangaje ko uyu muryango wagiranye amakimbirane bakagiraho barwana. Umuyobozi ushinzwe umutekano ngo yahise hajya gutabara, birangira umugabo amutemye haramukomeritsa. Yagize ati umugore n'umugabo bagiranye amakimbirane batangira kurwana, umugore haratabaza, umuyobozi ushinzwe umutekano aratabara arabakiza. Uwo mugabo ngo ahita asohora umuhoro mu nzu hamutima ku kuboko mu buryo bukomeye. Abaturage bahise batabara mujyana kwa muganga mu buryo bwihuse kuko ngo yakomeretse cyane. Gitifu mu nzu Rwanda yakomeje avuga ko uwo mugabo w'imyaka 21 ngo yahise atabwa muri yombi hashyikirizwa ribu sasiyo ya Kageyo, mu gihe umuyobozi watemwe we ngo yahise ajyanwa kwa muganga ku kigo nderabuzima cya Nyakabungo. Umuyobozi kandi yanakomeje hasaba abaturage kwirinda urugomo n'amakimbirane kuko bishobora gukurura ubwicanyi no gufungwa. Kugeza kuri ubu ngubu mu cyumweru gishize nabwo muri aka karere ka Kayonza mu murenge wa Nyamirama hagaragaye umugabo mwishe mugenzi we amusiza amafaranga 200 y'u Rwanda nk'uko mwabibonye mu nkuru twabateguriye mu cyumweru cyashize. Makuru yacu reka tuyakomereze ku makuru hajyanye n'icyorezo cya COVID-19, aho mu bipimo byafashwe ku munsi w'ejo abantu bagera ku bihumbi 9,222 nibo bafashwe mu bipimo byo ku munsi w'ejo. Minisiteri y'ubuzima ikaba yaravuze ko muri ibyo bipimo byafashwe hagaragayemo abantu 42 gusa barwaye icyorezo cya COVID-19, mu gihe umwe ariwe wahitanywe n'icyo cyorezo cya COVID-19. Witabye Imana n'umugore w'imyaka 35 y'amavuko mu karere ka Bugesera amaze guhitanwa n'icyorezo bahitaba 322. Abarwayi bashya babonetse mu turere turimo Musanze ahabonetse abarwayi 9, Ngororero abarwayi 9, Burera 6, Kigali habonetse abagera kuri 4, Ngoma 3, Rubavu 3, Gakenke 1, Kayonza 1, Nyabihu habonetse umurwayi 1, Nyamasheke 1, Rulindo 1, ndetse na Rusizi 1. Sibyo no mu karere ka Rusizi kandi mu karere ka Rwamagana naho habonetse umurwayi 1, ndetse na Bugesera umurwayi 1. Uturere tugaragayemo umurwayi w'icyorezo cya COVID-19 ku munsi w'ejo arimo Gicumbi, Gisagara, Huye, Kamonyi, Muhanga, Nyamagabe, Nyanza, Nyaruguru, Ruhango, Gatsibo, Kirehe, Nyagatare, Karongi ndetse na Rutsiro. Abantu bagera ku 22,889 nibo bahawe doze ya mbere y'urukingo rwa COVID-19 ku munsi w'ejo, mu gihe abahawe doze ya kabiri ari abagera ku 27,634. Bamaze guhabwa doze ya mbere bose hamwe mu Rwanda ni 3,375,581, mu gihe bamaze guhabwa doze zigera kuri 2 mu Rwanda bagera kuri 1,992,368.
Magazine Makorombi T terwa ishema no kurimba wambitswe na ya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura numucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magazine Makorombi yivanira burayi. Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 78 73 4 na 0788 54 37 08. Ntukikwe kuri Novelas TV. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri seri nshya yitwa Duvi kuri Novelas TV kuri sheni ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifata buguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182 *3**4# Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22 00. Babyeyi ba Nyagatare ndetse no mu nkengero zaho, ubu noneho ibisubizo mwari mutegereje byahageze. Ikigo Samaritan International School, nyuma yo kugaragaza ubudasa mu burezi, ubu noneho mu murenge wa Nyagatare twahashinze ibirindiro. Twabazaniye amashuri y'incuke ndetse n'amashuri abanza. Turihariye kuko tubafitiye isomero ryiza, umwana wigiye iwacu aba afite indangagaciro za Gikristu, umuco na siporo ndetse n'ikoranabuhanga, ni wo mukandara wacu. Twe turatsindisha 100%. Ni hano mu mujyi wa Nyagatare ahazwi nko mu Kinihira. Ihute rero imyanya itaragushira na cyangwa uduhamagare kuri 0787 78 00 9 cyangwa 0785 98 81 73. Samaritan International School, uburezi bwiza, iterambere ry'u Rwanda. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nkubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na private link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo, nibatugane. Waduhamagara kuri 0788 42 45 cyangwa 0788 64 54 58. BTN turayoboye muri services za live. Makuru yacu reka tuyerekeze mu makuru hari kuvugwa hanze y'u Rwanda. Aho polisi ya Kiislamu mu gihugu cya Nigeria yataye muri yombi umugabo washakaga kwigurisha mu cyamunara kugira ngo ahunge ubukene, nk'uko byatangajwe ku munsi w'ejo. Umudozi w'imyaka 26 y'amavuko witwa Hariyo Idris yatawe muri yombi umunsi w'ejo n'abapolisi bashinzwe imyitwarire muri Kano. Nyuma y'amafoto yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga amwerekana n'icyapa avuga ko hagurishwa mu cyamunara igiciro cya miliyoni 20 z'amafaranga akoreshwa muri Nigeria, ni ukuvuga hafi y'2022 by'amayero. Kugeza kuri ubu, leta ya Kano iherereye mu majyaruguru ya Nigeria ni imwe muri leta zigize iki gihugu ziganjemo abayisilamu. Amategeko ya Sharia akurikizwa hamwe n'amategeko ya Nigeria. Uwitwa Rawar Ibrahim Faj, umuvugizi wa polisi y'idini akaba yitwa Hizba, yagize ati twamufashe azira kwishyira mu bikorwa bitemewe n'amategeko ya Kiisilamu. Akomeje agira ati harafunzwe, yongeye ko iki hari igikorwa kibi cyatewe n'ubukene n'ubujiji bw'uyu musore nk'uko babitangaje. Uyu musore yagaragaye mu cyumweru gishize mu mujyi afite icyapa mu ijosi kivuga ko yigurisha. Amaze gufotorwa n'abenegihugu, yateje impagarara ku mbuga nkoranyambaga. Yasobanuriye abanyamakuru ko yigurisha kugira ngo ahunge ubukene bwe ngo butihanganirwa, kandi ko hashaka guha 1/2 cy'amafaranga ababyeyi be ndetse na 2 million ku muntu wateguye cyamunara. Yizezaga kandi ko hazaba umukozi w'umwizerwa ku muntu uzamugura. Naho umucamanza muri Afrika y'Epfo yateye utwatsi ubusabe bwa Jacob Zuma wahoze ari perezida w'iki gihugu bwo gukuraho umushinjacyaha
uri mu rubanza rwe arigwamo icyaha cya ruswa yarize kumena amabanga ajyanye n'ubuzima bwe. Jacob Zuma ashinjwe umushinjacyaha kuba afite uruhande abogamiyeho, yasabye urukiko rukuru rwo mu mujyi wa Pietermaritzburg kumuhindura ku myaka 29 y'amavuko. Zuma akana ibyaha bya ruswa ashinjwa muri dosiye yo mu myaka ya za 90 ijyanye n'amasezerano yo kugura intwaro, bivuga ko ikigo gicuruza intwaro cyo mu Bufaransa cyamuhaga ruswa kugira ngo kibone isoko. Mucamanza Piet Cohen yanze ibyasabwe na Zuma, avuga ko inyungu z'impande zombi uregwa na leta ihagarariye abaturage, ikibazo cya Zuma ngo cyabonerwa gisubizo mu buryo bwihuse hisunzwe amategeko. Nkuko inkuru ibivuga, uyu mucamanza yongeye ko idosiye ya Zuma imaze n'igihe itarangira, ikwiye ko ngo yihutishwa ikava mu nzira. Zuma aherutse gukatirwa igifungo cy'amezi 15 azira gusuzugura komisiyo yamukoraga iperereza ku byaha ashinjwa, ariko harekurwa by'agateganyo ku mpamvu z'uburwayi. Kugeza kuri ubu ngubu Zuma yarahariwe, ariko Zuma kugeza kuri ubu ngubu wahoze ari perezida w'iki gihugu yasabye ko bakuraho umushinjacyaha uri mu rubanza rwe aregwamo icyaha cya ruswa, aho avuga ko yamureze kumena amabanga ajyanye n'ubuzima bwe bwite. Aha no dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha ya saa sita. Andi makuru ni ku isaha ya saa 12 z'umugoroba ndetse no ku isaha ya saa 3 z'umugoroba. Inari Liliane Hiradukunda, mukomeze munogerwe na gahunda Weekend TV yabateguriye.